ahantu hose kagenda kihuza byihuza uko bigenda byihuza bishobora kwihuriza mu mutsi bigatuma ibinure bigenda biza byiyomekaho umutsi ugafunga bishobora kuzaba byinshi bikajyana no mu ruhu nyine niyo mpamvu field cause ni ikibazo uko rero uwo muntu bigenda biba kenshi uwo musemburo ufite ahantu uhurira n'ikorwa ry'amavuta agira uruhu ubundi ku ruhu hari tuno twengeho hakaba utwoya tuba turimo noneho munsi y'akoya rero hari amavuta ashobora kuzaho bishobora gutuma uruhu rudakanyarara rudasaduka niyo waba utisize ukaba utasaduka mu gusekreta amavuta menshi rimwe na rimwe bikanagendana no kufunga ka kenge kari kunyuramo kubera ya mavuta yarenze urugero yagombaga kuzamura ikindi bikagendana no kubyimba ibyo twita inflammation kubyimbirwa rero bishobora no kugendana no kubyimbirwa ko mo imbere kutwo aho byagombaga gusohokera noneho bigatuma urumva habyimbye hazamutsemo amavuta menshi ugasanga rero umuntu ashobora kugira ibiheri byinshi bishobora guterwa n'imirire ko bifata byakagombye gufata nyine kuri skin ku ruhu rw'umubiri kuko ibiza bikibanda mu maso ntibize mu mugongo wenda cyangwa mu ijosi cyangwa ku maboko ku birenge ku maguru ugasanga ku muntu byibanze mu maso cyane kuki bihitamo iki gice cyo mu maso buriya mu maso hari uretse n'igihe kirekire amavuta yose twatetsemo ifiriti azagira izo ntuzi urumva yatinze kumurira igihe kinini niyo mpamvu rero atari ubukene bidutera kumunara amavuta nta kindi twakagombye kuyakoresha ndumva nanjye nambye ati wagombye kuyamena kuko nta kandi gaciro abafite rwose uru ruhu umuntu warwaye udukurikiye warwaye ibi biheri ubifite yabwirwa n'iki ko ari bukizwe n'amavuta yaguze yo kwisiga cyangwa ari bukizwe n'ibi biribwa watubwiye icya mbere ibi biribwa n'ubundi ni ngwaye ikaze ndagushimiye cyane ufunga iki kiganiro nizera ko umeze neza Imana iguha umugisha mu mirimo yose urimo hirya no hino kandi nkwifurije umwaka mushya muhire wa 2022 nizera ko 2021 yakugendekeye neza ibitaragenze neza ntutakarize Imana icyizere iracyari yo kwizerwa ishobora kubikora na 2022 umutima wawe ukanezerwa niba uri mushya kuri televiziyo Sinai biroroshye cyane gukanda subscribe gutyo nyina kukano kakweretse biguha amahirwe yo kutazigera ucikwa n'ibiganiro byiza dukora umunsi ku wundi kimwe n'iki ngiki tugiye kugira hamwe na muganga Leah ikaze cyane murakoze cyane ntabwo ndi kuvuga ngo wivuge kuko tumaze kumenyera kusigaye tuvura ibicece n'ibinure byo kunduka ababyeyi mu buryo bwo konsa ubushize twarabiganiriye bakagira ukuntu hari ubumenyi bunguka kandi Imana iguha umugisha ko wemera kubisharinga cyangwa se kubiganiriza abantu hanyuma nubwo tuba tugiye kuvuga ibijyanye n'ubuzima ariko turi abakristo reka tubanze dusenga Imana hanyuma dutangira ikiganiro nikaze gusenga tugushimiye data mwiza mu izina rya Yesu tugushimiye ko kidutije ubuzima tugushimiye ko uduhaye umwanya mwiza kuri Sinai kugira ngo tuganire n'abantu bawe turakwinginze kugira ngo wururukire kubana natwe umwuka wera abari waganza kandi ategeke kugira ngo twese bizatugirire umumaro mwami dusabye twizeye ko byumvishe kandi ubikoze mu izina rya Yesu Kristo amen ikaze mwese kandi iki kiganiro ndabizi neza ugiye kungukiramo ibintu byinshi utaruzi ku bijyanye n'ubuzima bwawe kuko nubwo uri umukristo ujya mu rusengero ariko ubuzima bwawe bukwiye kuba buzima kugira ngo ubashe gusenga kandi ukunda Imana byuzuye n'umubiri ari muzima rero tuherukana ubushize rero turi kubwira abantu ibijyanye n'uburyo bwo kugabanya umubyibuho n'abashaka kongera ibiro nyuma tuza kuvuga ku babyeyi uburyo bakwiye kwitondera ikijyanye no konsa abana kugira ngo batavuzwa ubuzima bari bakwiye kuba bahabwa wabyakiriye gute wabibonye gute ikiganiro nakibonye neza hari benshi twagiye twakira baturutse kuri Sinai bashaka ubujyanama bwihariye abandi ukabona hari ikintu
gishyashya bungutse batari bazi cyangwa se batitagaho bazi ko ari ikintu cyaje gutyo gusa gisanzwe kiraho. tuba dushaka ko kuzamura imyumvire cyangwa se raising awareness, kumenya ko ikintu gihari buriya nicyo tuba tugamije cyane cy'ingenzi, kuko utamenye ko hari ikibazo ntumenya ko hari n'igisubizo, utamenye ko nanone ibyirindwa nabyo ari inshingano z'umuntu nyine. Twabyakiriye neza, dukomeje umurimo w'Imana wo kwigisha. Yego. Mu butumwa wakira cyangwa se mu bantu bakugana, impamvu yo gukora ibiganiro aba ari kugira ngo abantu basobanukirwe ibijyanye n'ubuzima bwabo. Twibuke ko hari abarokore bavuga bati umubiri n'ubundi uzabora, nta mpamvu yo kuwitaho. Abantu ujya uhura nabo, iyo uhuye nabo ubafasha gute kugira ngo iyo myumvire ibanze ihinduke, bumve ko n'ubuzima bwabo bukenewe cyane? Iyo bavuga ati umubiri n'ubundi uzasigara, ntuzabora, nta mpamvu yo kuwitaho. Yego, hari bamwe bafite imyumvire ivuga gutyo, umubiri nta kuwitaho, ariko ugasanga nibyo koko hari imyaka wenda Imana ishobora kuba yarakugeneye kububamo, ariko se uzayibamo ute? Kuko ntabwo umuntu agira ikibazo ngo ahita apfa ako kanya. Hari indwara nk'izi ndwara zitandura dukunda kuvuga, uzazibana imyaka 20, 30, 40, usange hari ibintu byagiye bituma bitagenda neza kandi byagombaga kugenda neza. Niba se bigusaba ko buri kwezi ujya gufata imiti runaka, hari amafaranga y'urugo azagenda, hari ibyo wagombaga gukora utazaba uri gukora, hari umwanya wawe cyane. Mbaha n'ingero nkabwira ati mujye mureba, hari n'abakozi b'Imana bakoze ibintu bikomeye bitangaje ariko still bakarwara. Rero ntago bivuze ngo hari uwo mbibwira akavuga ati mu izina rya Yesu tegewe ibyo sinabirwara, nkamubwira ati oya, hari ibyo bacya ariko hari n'ibyo birinda, hari ibyo umuntu ashyiramo impano yo kwirinda, self control, kugira ngo utazabirwara. Rero iyo myumvire hari bamwe babyumva ukavuga ati uzi ko ari byo, kanaka ararwaye kandi barasenga kundusha, ukabona nyine hari abari gushaka kubyumva, barahuguka mbese. Yego, hari n'utahita kwereka ko abyumvishije, ariko kwigisha no guhozaho. Nyuma y'igihe runaka ukumva arakubwira ati burya uzi ko hari ibi narabihinduye, ibi narabigabanije, kandi natangiye kubona umusaruro, ndaryama neza, sinyihumagira. Ukabona ko rero hamwe no kwigisha kandi ugahozaho, niyo mpamvu tuvuga ibintu tukongera tukabisubiramo, n'ejo tukabisubiramo. Nta kuvuga ko byagezeyo ngo urekere. Oya, kwigisha ibintu by'ubuzima no guhozaho bituma rero hari imyumvire igenda izamuka, noneho ukabona n'abantu bakiri bato nabo batangiye kubyitabira, akaza ashaka kugabanya ibiro 5 kugira ngo ahita asubira mu cyatsi, akavuga ati nabonye ibiganiro, nipimye bya bindi batwigishije nsanga ndarenzaho ibiro 5, nje kubikuraho hakiri kare kuko sinifuza ko nazagira ibibazo ABCD. Ugahita uvuga ati uyu utangiye akiri mutoya bizamufasha kugeza ashaje. Uyu munsi rero tugiye kuganira ku yindi nsanganyamatsiko, nk'uko tubivuze nyine, kwigisha tuzahozaho, n'ejo tuzagaruka tuganire ku kindi. Kandi icyo tuba dukoreye iki kiganiro bari kugira ngo imyumvire yo kumva ko umubiri udakenewe kwitabwaho ubireke, wumve ko ari inshingano zawe. Uyu munsi tugiye kuganira ku kintu kijyanye n'ibiribwa bivugwa ko bihari bishobora gufasha umuntu kugira uruhu rwiza. Impamvu y'ibi ni uko hari abantu ujya kubona ukabona arwaye ibiheri mu maso cyangwa se ku mubiri we, cyangwa se ibintu bimeze nk'ibitashe, nk'ibibara runaka, noneho akabigira. Nkanjye narabyumvise, kumva mugenzi we aramubwira ati ibiryo urya ni ibihe, ati jya uvangamo ibi, ati jya ushyiramo ibi. Cyangwa ukabona nk'umukobwa abajije mugenzi we ati ni ibihe biryo urya bituma, hirya yo kumubaza amavuta akamubaza ngo ni ibihe biryo urya bituma ugira uruhu rwiza nk'uko nguko. Uvuga nti rero ngomba kuzamubaza ibi biryo tubisangiza abantu. Hari igihe dushobora kubaho no muri korali turirimbana n'abantu bafite icyo kibazo cy'uruhu, ariko nyamara bidasaba imiti myinshi runaka, ahubwo bisaba ko ubu ukamenya ko mu biryo urya hari icyo ushobora gushyiramo kikagufasha kuba wagira uruhu ruzima rudafite ikibazo na kimwe. Icya mbere tukiri aho ngaho, hari abo wigeze ubona bafite uruhu rufite ikibazo, mu by'ukuri nawe wabireba ukabona ko ari we wakagombye kubikora, ari we ubifitemo uruhare mu kuba urwe rwaba rwiza. Hanyuma natubwira ibyo biryo bihari, ese ni ibihe, niba bibaho,
umuntu ashobora kwifashisha. Yego. Wenda kuri experience yanjye abo ngenda mbona nabo wenda baba baje kwivuza bari bafite ikindi kibazo ariko still bafite n'ibibazo by'uruhu. Yego. Ibyo biheri byinshi ibintu nk'ibyo ngibyo tukabavura dukurikije wenda ibindi bibazo bari bafite kuko wenda twe ntituri abadermatologue abaganga b'uruhu. Ariko nyuma dufate nk'urugero cyane cyane abantu bagabanya ibiro. Yego. Nyuma yo kugabanya ibiro ntuza ya mbere ukamubonaho ko bya biheri byarashize. Yaza muri follow up ukabona biri gushira ngira amatsiko nkamubaza byagenze gute hari ikindi kintu wakoresheje ati oya ni regime gusa ni bya bindi nakoresheje. Rero nyuma ngenda mbibandaho cyane ndavuga se kubera iki umuntu ashobora gukora regime ariko still bikagira na effet kuntuza inyuma ariko ibyo twinjiza ibiri imbere nibyo binatunguka n'inyuma. Gusa hari condition nyinshi zitandukanye z'uruhu ariko hari pourcentage nini yuko ibyo turya bizanatunguka n'inyuma. Ubuzima bwo mu imbere nibwo buzagaragara inyuma uretse no mu maso uretse no ku ruhu niho wazava kubyibuha niho wazava kubabara mu ngingo. Ibyo byose biba byatangiriyemo imbere n'imbere hangiritse hari ibintu bitameze neza bikagenda byimanifesta n'inyuma bigaragara. Muri ibi bibazo umuntu ashobora kugira ku ruhu inyuma reka dufatemo agace gato ko kuzana ibiheri mu maso. Hari ubona umubyeyi afite ibiheri mu maso nyamara atarabisanganywe. Umukobwa akabwira ati rwose ntako ntagize ariko ibiheri mu maso nawe wabibona ukabona yarahindutse ukurikije uko wari umuzi imbere. Tukiri aho Leah nka muganga ni igiki gishobora gutuma umuntu uruhu rwo mu maso ruhinduka kugeza ubwo azana ibiheri rwose ukabona birakabije mu maso nyine hahindutse haje ibiheri? Nk'uko nabikubwiye hari impamvu nyinshi zishobora kubitera. Hari uwabaga wisiga amavuta runaka bakayahindura. Hari ibintu byinshi bishobora kubitera. Ubwo njyewe ndafata kanjye k'imirire turafata akagendanye n'imirire ariko twibandaho kuko indwara z'uruhu zo ni nyinshi cyane ni nyinshi ariko hari wenda ibishobora kugendana n'abadolescent mu ubugimbi n'ubwangavu bitewe n'uko imisemburo ibiri kwiyongera mu mubiri we bari gukura bikaba byagendana n'uko umubiri we uvubura amavuta menshi bikaba byatera ibishishi ariko yakura ukabona birashize. Bira bishishi buri haraba bihuriye nayo mavuta yo mu mubiri se? Yego uko ikorwa ry'imisemburo n'iki ibiri kuzamuka umuntu akura ibintu byinshi biri kugenda byiregirariza abo umuntu mukuru bishobora kugendana ni akenshi babyita ngo ni ibishishi muri kiriya gihe cy'ubwangavu n'ubugimbi ariko ibyo ngibyo abenshi uko bakura bigenda bisubira ku murongo ya misemburo ijya ku murongo abimenyera bigashira. Ubwo si icyo cyiciro turiho ariko hari n'abagira ibiheri bishobora guterwa n'imirire. Ibiheri byo mu maso n'imirire yabo cyane cyane abantu bafite umubyibuho ukabije bashobora kwibasirwa n'ibiheri kubera ko nabo hari aho bihurira n'imisemburo cyane cyane nk'umusemburo uregirariza isukari ushyira ku murongo isukari uringaniza isukari iwo bita insuline. Akenshi abantu bashobora kwibasirwa n'umubyibuho ukabije tubonamo abantu bakoresha ibintu by'ibinyamasukari byinshi noneho wa musemburo ukajya ujya kuringaniza ya sukari. Uko rero uwo muntu bigenda biba kenshi uwo musemburo ufite ahantu uhurira n'ikorwa ry'amavuta agira uruhu. Ubundi ku ruhu hari tuno twengeho hakaba utwoya tuba turimo noneho munsi y'akoya rero hari amavuta ashobora kuzaho bishobora gutuma uruhu rudakanyarara rudasaduka niyo waba utisize ukaba utasaduka. Rero ku bantu bakoresha ibyo binyamasukari byinshi bituma wa musemburo ugira uruhare mu gusekreta amavuta menshi. Mu gusekreta amavuta menshi rimwe na rimwe bikanagendana no kufunga ka kenge kari kunyuramo kubera ya mavuta yarenze urugero yagombaga kuzamura. Ikindi bikagendana no kubyimba
ibyo twita inflammation, kubyimbirwa. Kubyimbirwa si iby'inyuma gusa, bishobora no kubamo n'imbere mu mubiri ahantu hatandukanye, mu mitsi hashobora kubyimbirwa, mu ngingo, muri joints hashobora kubyimbirwa. Inflammation zishobora kuba ahantu hose. Rero bishobora no kugendana no kubyimbirwa ko mo imbere kutwo aho byagombaga gusohokera. Yego. Noneho bigatuma urumva habyimbye, hazamutsemo amavuta menshi, ugasanga rero umuntu ashobora kugira ibiheri byinshi bishobora guterwa n'imirire ye, n'ikoreshwa ry'amasukari menshi. Ikoreshwa ubwo mu masukari harimo ibyo turya, amakeke, amabiswi, amashokora, biriya bintu birimo isukari nyinshi, n'ibyo kunywa, ndetse hakazamo n'imigati. Buriya imigati y'umweru na za makaroni z'umweru, wenda ibyo tube tubishyize nko ku rwego rwa kabiri. Ibya mbere ni ibyo by'ibinyamasukari biri simple, ibintu bizamura isukari mu buryo bwihuse. Hakazamo n'ibyo bya kabiri rero, imiceri y'umweru, imigati y'umweru, nabyo si byiza cyane ku bantu bafite ibyo biheri bishobora kuba byaratewe n'ibyo ngibyo. Uzabibona ko iyo tubigabanyije turi kuri gahunda yo kugabanya ibiro, abenshi birashira. Birashira, kazana skin imeze neza, bya biheri bikaba byaragiye, ku buryo umuntu yagira skin nk'iyo yawe ufite cyane. Rero ko byakagombye gufata nyine kuri skin, ku ruhu rw'umubiri, kuko ibiza bikibanda mu maso, ntibize mu mugongo wenda, cyangwa mu ijosi, cyangwa ku maboko, ku birenge, ku maguru, ugasanga ku muntu byibanze mu maso cyane. Kuki bihitamo iki gice cyo mu maso? Buriya mu maso hari expose cyane, hari ku zuba, ahandi akenshi tuba twambaye. Uko none izuba ryo rifite ibyo twita ultraviolet, amantuza yayo, imishwarara niko bayita. Ndabyizi. Imishwarara y'izuba, mbega inyunguramagambo. ikaba yatuma noneho uruhu rushobora kwangirika, ikaba yanakongera kwa kubyimbirwa, noneho kuwufite ikibazo bikikuba. Nuvuga ngo ku bice by'umubiri w'umuntu hagize ikindi gice kiri expose ku izuba, nacyo ubwo ibiheri byazaho. Niko ntekereza, ariko hari nabo uzasanga babifite no mu mugongo ari byinshi, n'ahangaha bihari, ugasanga hari n'ahantu hari za ntuza nyinshi, twatwengeho twinshi, ariho ya mantuza azasohokera. Ariko kimwe mu bishobora no kugira, hari exposure y'izuba, hari ko niho abantu basiga ibintu byinshi. Umunsi yasizeho amavuta yisiga mu maso gusa, agahinduranya, agagira ibyo asigaho. Byo ntago ndi expert muri byo, ariko nabyo bishobora kuba kenshi no mu maso, uretse ayo mavuta bisiga poudre niho bayishyira, amafondete niho bayashyira, kurusha ku bindi bice by'umubiri. Yego. Ikindi byagendana n'isuku nkeya y'ibintu bimwe na bimwe, nk'imisatsi myinshi, ubundi se, cyangwa se piro, umusego umuntu aryamaho iyo udahindurwa cyane, urabona nyine hari expose cyane mu bintu byinshi, bigatuma noneho hakaba n'uwita ashaka kwivura by'ako kanya, agaheri kaza agahita kamena, yaranje mu buryo bwose, ugasanga nyine barahabangamira mu buryo bugize, bigatuma ariho bishobora kwibanda. Uyu muntu utekereza ko buri gaheri kaje akwiye guhita akikiza yihuse, agahita akamena, icyiza cyabyo ni ikihe, ikibi cyabyo ni ikihe? Icyiza ntabwo kizi, ariko wenda ni ukugira ngo akikize. Urabizi ko hari abantu ariko agaheri kaza rwose muri miruwari akamaramo n'isaha, ariko ushaka ukuntu akamena kandi agahita nahasibanganya ku buryo kataza ejo haza kandi nakakumva ntabwo yabana nako yagakuraho. Rimwe na rimwe hari n'abo bibaho, yakamena akagahinduka igikomere kinini cyane. Yego, bigatuma haza n'amatashi. Yego. Biriya rero si byiza, kuko ntabwo utuma umubiri ukoresha ntuza yayo yo ubwirinzi bwayo bwo kugira ngo hakire. Kuko urumva ubundi iyo hajemo ko kubyimbirwa, ni cyari uburyo umubiri Imana yawuremye wikiza ubwawo, kandi iyo wikijije wowe no kugakuramo uzahagira expose ku mabakiteri
noneho aba ashobora kwinjiramo noneho gukira bikazagorana noneho gukira byagorana bigasiga tashe bigasiga ikibara hanyuma rero uyu muntu ubwo ntituragera ku biribwa turacyari kuvuga impamvu z'uruhu n'ukuryo ruza ko hari igihe ibi biheri byo mu maso bishobora kuza kenshi umudamu atwite harabona bibonyeho babigira atwite akabigira byinshi ariko yamara nko kubyara amaze gusubirana ibiheri bigashira by'ubwo biba bihuriye he n'ibiribwa runaka ibyo akenshi biba bihuye na ntuza n'imisemburo imisemburo yavuye gutwita urumva harimo ibintu byinshi harimo wa mwana wagiyemo hari imisemburo nyine izajya gukuza umwana gutegura amabere kuzonsa gukuza nyababyeyi kwakira umwana harimo ibintu byinshi harimo ibintu byinshi cyane rero imibiri y'abantu iratandukana hari umwe uzagira ibiheri undi aba inzobe cyane undi aba igikara cyane undi kuko imibiri nk'uko no gutwita bigwa abantu mu buryo butandukanye umwe bikamugwa nabi undi ntagire ikibazo na kimwe muri ibi biheri tubonye bitatu rero hari ibiheri biza mu maso bitewe cyangwa ubwo twibanze ku maso ariko no ku mubiri yose bihariye biza ariko twatinze mu maso ko ariko hagaragara nk'uko twabivuze tubonye ko hari ibiza kubera igihe cya adolescence nyine bijyanye n'imisemburo yo gukura ku mwana ngavu cyangwa ingimbi hari ibyo biheri biza kubera ko umudamu atwite bitewe n'imisemburo yo gutwita hari ibyo biheri biza kubera manke y'ibiribwa runaka ari byo ugiye kutubwira rero ibi biheri umuntu abigize yabwirwa n'iki bitewe n'igice kimwe muri ibyo ku buryo wakwireba muri mirror uvuga ati ibi biheri bitewe n'iki ngiki ibi bitewe n'iki kugira ngo bitandukanye aho ngaho ntabwo ari umwangavu cyangwa ingimbi ashobora kubitekereza bitewe n'imyaka arimo ari uri gutwise n'iki nabyo bishobora guterwa ariko hari n'ibindi nk'umuntu atwita yisigaga amavuta runaka agahita yahugwa noneho yayareka ibiheri bikaza urumva uwo ntabwo ari hormone zabiteye ni ibintu yahinduye nubwo uko kunukirwa nabyo hari ibyo ushobora wenda kudetekitinga ubwawe ariko ibindi byasaba kureba muganga w'uruhu kugira ngo agufashe byimbitse iby'imirire rero twebwe icyo tugeraho muri nama gerageza imirire kuko twabonye ko ibiri imbere nibyo bishobora kuza inyuma gerageza kubahiriza inama harimo izo ngizo iya mbere gukoresha ibinyamasukari gakeya gashoboka kugabanya ibiro nabyo biri muri kimwe bizagabanya ya production ya mavuta menshi kwibika kw'ibinure by'ahantu hose bitandukanye harimo izo nama z'ibanze noneho akabona kuza noneho n'imirire ushobora kwibandaho bitewe n'intungamubiri zibonekamo bigaragara yuko ubushakashatsi bwerekanye yuko izo vitamine zishobora n'imyunyungugu igira uruhare mu gutuma uruhu rumera neza ubwo tugeze rero kuri ya mirire noneho nk'uko watubwiye ni iyihe ishobora kubura mu ifunguro ry'umuntu bikamwexposa cyangwa se bikamushyira handanje yo kuba yazagira ibyo biheri ku ruhu rwe ibyo biribwa ni ibihe iryo funguro ni irihe kugira ngo bitubwire bifashe abantu badukurikiye noneho yego wenda sinzi ko turi buvuge ngo ifunguro ni gutya wenda turavuga ibintu runaka bashobora kwibandaho yego bigendanye fast twabonye icya mbere ubwo nimero rimwe kugabanya ibinyamasukari n'ibibikomokaho n'ibintu byose nyine wumva biryohereye ubundi nibyo twita ibintu bifite indice glycemique iri hejuru ubwo n'ubuki buzamo ko mbona abantu basigaye bahunga isukari bakajya kubukire ya ubwo n'ubabwira isukari tuyirukane burundu mu mubiri oya dukoreshe nkeya ishoboka nuvuga ngo nkoresha ubuki nabwo ukoreshe bukeya ntuve ku tuyiko 4 tw'isukari ujye ku biyiko 3 cyangwa 4 by'ubuki nta kintu uzabukoza aho ngaho ubwo ibyo wakoresha byose ubigabanya ikindi ongera mu mirire yawe ibintu bikungahayemo amavuta meza twita omega 3 omega 3 ni ubwoko bw'ibinyamavuta bishobora kuboneka cyane cyane mu mafi
mu mafi, hari n'amagi ashobora kubonekamo izo za omega 3, hari amavuta ya elayo nayo ashobora kubonekamo omega 3, amafi, utubuto bita chia seeds. Ego bifasha mu gutuma uruhu rutagira za inflammation, rutabyimbirwa. Ikindi bigafasha mu gutuma ruba ruhehereye, rworohereye. Yego. Ikindi bikarinda ko rwumagara, rugakanyarara ku buryo ubona nyine hariho imisatagurike. Yego, ibyo ushobora kubishyira mu mirire yawe, ukaba nko ku mboga ukaba washyiraho ya olive oil, ukaba warya byibura nk'izo fi nka rimwe cyangwa kabiri byibura mu cyumweru, zizaguha za omega 3. Ikindi nk'amafi azagiramo n'icyo bita zinc. Zinc nayo ni imwe muri ntuza ikenerwa cyane mu gukora k'uruhu kugira ngo rugume rumeze neza. Ishobora ndetse no kuboneka mu ntuza z'ibihwagari, ziriya mbuto z'ibihwagari nazo zibonekamo zinc, hakabonekamo n'ibishyimbo, hakabonekamo amashaza nayo ishobora kubonekamo n'inkori, lentille zikunze kuboneka ahari cyane. Yego. Iyo ifasha cyane mu gukorwa kw'amaserire mashya, uturemangingo dushya. Buriya uko umuntu asaza, si na ngombwa ko asaza, amaserire agenda apfa asimburwa n'ayandi. Asimburwa n'ayandi. Rero zinc, ibyo ni umubiri ubikora automatiquement. Zinc igafasha cyane mu gutuma twa turemangingo twapfuye, yaba tw'uruhu yaba uturemangingo twose tugenda twongera twirenovera. Twe ntabwo twiyuburura nk'inzoka, ariko still natwe uruhu rugenda rwiyuburura buke bukeya, utabona ngo naha byavuye, ariko serire zapfuye hakaba n'izazisimbuye. Ikindi zinc igafasha mu gukira mu gihe hajeho agasebe, akanuza, ikagufasha mu gukira. Ikanafasha no mu kuboostinga immunity, mu kongera ubudahangarwa bw'umubiri. Urumva rero ushyize iyo mirire, ibyo bintu tubonye, inzuzi, ifu y'inzuzi iraboneka. Ruwita avuga ati se ndayikura. Bari bazi ko inzuzi buriya iyo zivuyemo igihaza biba birangiye nta oya. Ziraboneka, zirakora ifu y'inzuzi zikaranze, washyira mu biryo, washyira mu mboga, washyira mu isombe. Iyi fu yava hereye hari turavuga inzuzi cyangwa ifu turazifite aza kuzikwereka. Yego. Tubonyemo ifu y'inzuzi, ibishyimbo, lentille, urumva sesame zibonekamo nazo zinc. Yego. Ibyo ni bimwe mu bishobora kugufasha. Tubonye n'icyo zinc ishobora gufasha. Ikindi, ibintu birimo vitamine A. Vitamine A nayo ni vitamine nziza cyane ifasha mu gutuma uruhu ruba rumeze neza, rudafite ibibazo. Ikindi, vitamine A ituma izuba ritabasha kutwica ngo ryangize uruhu. Ikindi, abantu barya ibintu bya vitamine A, ibyo byo narabibonye no mu bakiriya banyu, baba inzobe. Bitari inzobe wenda zaka gutya, ariko ukabona umuntu arakeye, uruhu rurasa neza. Hashobora kubonekamo ibintu rero by'umuhondo. Harimo ibijumba by'umuhondo bisamo umuhondo mo imbere cyangwa se oranje. Hakabonekamo za karoti, imyungu, amadegede se cyangwa amaronji, amapapayi. Biriya bintu byose ubona nyine bisa kuriya, bisa nka oranje cyangwa jaune, birafasha cyane ku ruhu. Abantu rero babirya cyane nka za karoti n'iki, harimo kwagukira, ariko nyuma kandi ukabona umuntu aranasa neza. Bya bindi biri imbere nyine byatungutse n'inyuma. Yego. Ikindi, birinda
gukanyarara. Ubundi hafi y'izo vitamine zose zikora ibintu byenda gusa. Birinda gukanyarara, bikarinda kubyimbirwa ku ruhu, bikarinda kwicwa n'izuba, ya mishwarara y'izuba ishobora kwica uruhu. Ikindi hakaba n'iriya ifasha mu gukorwa k'utundi turemangingo dushyashya. Ikindi no gukorwa k'uturemangingo dushyashya. Ndumva ari ibyo ngibyo nyirizina biri ntuza. Urumva uruhu niruhehera rubyimbirwe, amavuta aruzaho akaba ari ku murongo mwiza, aringaniye neza, uturemangingo tukongera tukirenuvera, bizaba ari ibintu bifasha muri ntuza. Hakaza rero imboga. Imboga zo zikungahayemo cyane. Iyo uvuze imboga ubwo bari dodo cyangwa haba harimo n'intoryi n'ikaroti nazo ziba zose n'inyanya. Nko mu zo bavugamo cyane hazamo inyanya, brokoli ndetse n'ibintu byose bibarirwa muri buriya bwoko bw'amashu, brokoli, chou-fleur, buriya bwoko. N'imboga ariko muri rusange zizafasha, zibamo cyane cyane ibyo twita antioxidants. Ni ibintu bifite ubushobozi bwo gukura utwanda mu mubiri, ibyo twita free radicals. Ni nk'utwanda tuvuka bitewe n'ibintu biba bibera mu mubiri. Uko uruganda rwaba rumeze kose, rufite isuku ingana gute, ruzagira imyanda, ruzagira ahantu rwageneye kubika imyanda. Rero ni nko mu mubiri bitewe n'ibyo urya, bitewe n'umwuka n'aho uri byose, hari utwanda, hari free radicals zizaba zirimo. Antioxidants zo zikagira uruhare rero mu kuza zifata twa twanda twagombaga gutera ibibazo. Iyo antioxidant yihuje na free radical bikora ikintu kitakiri umwanda. Bikora ikintu noneho kitatera ikibazo mu mubiri, kitakiri umwanda watera ikibazo neza, bitakiri ikibazo. Free radical ni akantu kaba gashobora kugenda kakihuza n'akandi, bikongera hakazaho n'akandi. Mbega ku bantu bize shimi, haba hari electron iri free, ishobora kugenda igakora reaction n'ikindi kintu. Yego. Rero urumva kari free nyine. Ahantu hose kagenda kihuza, byihuza. Uko bigenda byihuza bishobora kwihuriza mu mutsi, bigatuma ibinure bigenda biza byiyomekaho, umutsi ugafunga. Bishobora kuzaba byinshi bikajyana no mu ruhu. Nyine niyo mpamvu free radicals ni ikibazo. Rero antioxidants zo zikashinzwe kuza kabazo kashoboraga kureactinga n'ahandi, bigahura bigakora ikintu noneho kitashobora kugenda ngo kihuza ahandi. Bigatuma noneho ni akantu kadafite ikibazo, kuko kakuyeho ka kantu kari free. Yego. Kayikuyeho. Rero imboga zifitemo izo antioxidants zizagenda zigabanya utwo twanda two mu mubiri. Utwo twanda iyo tugabanutse rero mu mubiri bizakurinda ibibazo byinshi. Harimo ibyo by'imitsi yaturika, harimo iby'uruhu, harimo ibyo byo kubyimbirwa, inflammation twagumye tuvuga, zishobora guterwa cyane n'izo free radicals zigenda zihuza mu buryo butameze neza. Rero gushyira imboga cyane mu mirire yawe ni byiza, bizagufasha mu gutuma uruhu rwawe ruba rumeze neza. Imboga ngira ngo mu mafunguro yose mu byo wagiye utuganiriza, tujura imboga zigenda zigaruka, bishobora kuba zifite akamaro kanini cyane. Yego, buriya rero urebye imirire birangira isa. Birangira imirire izafasha uruhu, izenda gusa n'iyarinda diyabete, izasa n'iyagabanya ibiro. Kuko hari igitabo nasomye kivuga ngo impamvu ngo nuko ariko nyine Imana yari yararemye, n'iby'Imana yari yararemeye abantu kurya. Yabiremeye abantu ishyiramo buri kintu cyose bazaba bakeneye. Bakarya imboga, bakarya imbuto, bakarya ibinyamisogwe byimejeje n'iki. Ikibazo rero kiba ku bintu byahinduwe bitari karemano, bitari ibintu
Imana ubundi byose byari perfect, byari byiza, ahubwo nyine twe iyo tubihindagura niho dukuraho ibyari akamaro, imbuto si cyari ikibazo, ariko nyine tuzagira duhita dukora uburyo tuzikoramo konfitire, twongeremo isukari, twongeremo ibindi bintu, umwimerere ubwo buratakaye, umwimerere ubundi byari bifite uhita utakara, nutakara tuzakuramo. Niyo mpamvu noneho tuzatangira tukubwira iti wenda na jus imbuto zireke n'iki, ariko ubundi uko byari bimeze turiye ibintu uko byari bikwiriye kuba, nta kibazo twagakwiriye kugira. Indwara zose ntuza n'imwe, umuti wazo ni umwe. Uvuga ngo ubundi bishobotse ibiribwa yaba byari bishobotse twagombye kubirira mu murima rero, ahubwo tutanabitetse kugira ngo banza n'umuriro nawo ari ingaruka ugira ku biryo. Hari bimwe byangirika nk'imboga izishobora kuribwa ari mbisi, nka karoti iriwe iri mbisi ni sawa, urunyanya, kokombure, gitunguru bizaba bifite akamaro kari hejuru y'ibitetse, nta kibazo, bizaba biri hejuru y'ibitetse. Kubera iki? Za antioxidants ziri mu bidatetse ziba zicyuzuye kandi ziri fresh kabisa. Nta kintu nta muriro wabyangije, kuko umuriro hari bimwe wangiza, hari na free radicals buriya bitera, nk'amavuta yacaniriwe kabisa agashya akazana umwotsi, ariyo agakwiriye kuhita uyamena, kuko ibinyamavuta biyagize ubwo byashwanyaguritse, niyo mpamvu bitangiye kuba umwotsi. No kuvuga ngo na babandi bagiye nko gukaranga ibiryo, amavuta akabanza agashya ukabona umwotsi, shari ubundi wagakwiye kuyamena. Bivuzemo amavuta atangiye iryo mena twazariva. Nk'ubushakashatsi bwerekana ko ibihugu birya cyane ibyo twita Mediterranean diet, abantu baturiye iranyanja bakunda kurya ibintu bidatetse, amasalade cyane, kabona za leti n'inyanya n'ibiki byose babiriye uko byakabaye kabisa, bakongeramo nk'amavuta ya olive bakabirya mabisi nayo. Biriya bazaba bafite bya bintu bikura imyanda mu mubiri byinshi kurushaho, si uko wenda twatwanda batadufite, ahubwo bo bafite ibigenda bikanetraliza. Rero ibintu iyo tubitetse tukabifiritiza tukabiteka, hari bimwe bizangirika, n'ibyangirika rero usanga biteye ibibazo. Niyo mpamvu nibyo twavugaga, iyo umuntu ashoboye kubirya uko bimeze ni byiza, ariko byanatekwa bigatekwa mu buryo bwiza, ariko imboga ni nziza. Icyo gukaranga rero twe turi kuvugaho, ari amavuta ni iki gishobora gutuma wari ugiye gukaranga ukaba umeze nk'uruhiye ubusa? Ni irihe kosa ushobora gukora mu gihe wari ugiye gukaranga, ariko iryo kosa warikora utari ubizi, ukamera nk'aho ubundi wagombye no kubireka kubera ko byapfuye, biba byagenze bitereye? Nk'amavuta rero buriya nk'ibyo gukaranga wenda bya kinyarwanda turazi, dukaranga agatunguru kwanza bashyira mu gasafuriya ku ruhande akajabura, yego, ariko cyane cyane nk'amavuta iyo acaniriwe cyane, nka kuriya uyashyira mu gasafuriya ukabona azanye akotsi, buriya ariya amavuta aba yangiritse. Amavuta azanye umwotsi, utetse ukabona ubwayazanye umwotsi, nta kintu icyo uko yakoresha watinze mbese. Yego, biba bivuze ngo ibinyamavuta birimo ntuza zibifatanyije ziba zimaze gutangira gucikagurika, noneho ari byo bya bindi bitera za free radicals nyinshi. Ubundi ariya mavuta yamaze kuzana umwotsi ubona uko ukwiriye kuyamena. None se igihe cyo gukaranga ushyizemo amavuta, uzi ko bya kinyarwanda wa mugani wawe hari igihe kubanza ngo agatunguru ukabanza gushya ngo araze ugaterura ngo ukamena ku biryo ngo ugasimbiza ngo agira gute ibyo banyigishije uko bakaranga. Ayo mavuta ubundi yagombye kumara iminota cyangwa amasegonda ngahe kugira ngo aba ataracikagurika, atataye agaciro kayo? Ubundi amavuta iyo uri guteka urabibona, si ngombwa ko ugomba kurindira ngo amavuta utangire kubona nyine
ntabwo ndabara iminota ariko biragaragara si ngombwa gutegereza ngo amavuta acayuke yaba ikintu cyose ugiye gukora ntabwo ari ngombwa kurindira n'abateka amafiriti si ngombwa kuyarindiriza ngo banze nyine amere nabi amazi kuko uko yatinza ku muriro agenda yiyongera ubushyuhe kandi hari ubushyuhe abageraho akaba yatangira kugira gusa ubwo bushyuhe buratandukana bitewe n'amavuta yariyo. Hari umuntu numvise avuga ko aya mavuta tuba twatetsemo ifiriti amasote n'ibindi nk'ibyo umaze kuyateka aravuga ati nuko ari muri Afurika cyangwa se mu birabura tuba dukennye atari ku bundi aya mavuta ukimara kuyakoreshamo sote cyangwa gushyiramo ifiriti wagombye kuyamena nta kindi kintu abamaze ntabwo kwaba ari ugupfusha ubusa rero nyine nuko turi muri Afurika ariko nyine urumva abayatinzeho sibyo abayatinzeho yamaze iminota myinshi zatangiye no kwikora buriya nta n'icyo wakora ngo ntihabeho na bimwe bipfa yikatagura ntacyo wakora. Hari ubwoko bw'amavuta abahenze nka za olive oil extra virgin hari ayo bita canola zikatagura iyo zitinzeho ibyo nyine bigenda bitandukana na degré z'ubushyuhe byikataguriraho nayo baba barageneye guteka amafiriti nyine bigenda bitandukana ariko ari nako agenda ahenda ariko yose ubundi amavuta ducaniriye agira izo free radicals uretse n'igihe kirekire amavuta yose twatetsemo ifiriti azagira izo ntuzi urumva yatinze kumurira igihe kinini niyo mpamvu rero atari ubukene bidutera kumwe rero amavuta nta kindi twakagombye kuyakoresha ndumva nanjye nambye ati wagombye kuyamena kuko nta kandi gaciro abafite rwose n'udashoboye kuyamena ntakongere ngo yatekemo izindi firiti ubwo yakarangiye byibura uyashyire mu gacupa kayo ku ruhande hajya ateka ibishyimbo ateke ibindi kugira ngo utongera ngo none uyasubize kuri wa muriro w'igihe kirekire kandi niba ari nk'ibishoboka niba ari imboga ugiye guteka bishyiramo amavuta uhita ushorerana ntatindeho cyane. Hari inkuru numvise yuko hari amavuta ubwo turacyari mu Banyafurika mu bakene babandi tuba tubayeho ubuzima busanzwe ntashoboye kugura amavuta mashyashya buri gihe kubera ko rimwe na rimwe badahuye n'ubushobozi bw'umufuka we bakajya kugura amavuta bita amasukano. Aya mavuta y'amasukano ariko rimwe na rimwe twumva ntabwo tuzi niba ari byo twumva ko hari igihe aba yakoreshejwe mu mahoteli akomeye noneho abakozi bakakatisha ku ruhande bakaza kuyacuruza bakaza kuyagurisha. Aba bantu baba babiza amavuta bagura yariyo nayo ngayo nyine yayandi yagombaga kumenwa. Urumva abasobanukiwe niba muri izo hoteli ziri 5 stars n'iki zo hejuru zirabizi yuko ikoreshwa ry'amavuta batetsemo gutyo batongera kuyatekesha rero bazayatekamo iyo fi batekemo izo firiti ubundi yakagombye kumenwa ariko kubera cya kibazo usange cy'ubushobozi tugiye kuyagura ku mabotike ariko nyine ujye umenya ko ayo mavuta uguze nuko yakoreshejwe kandi yakoreshejwe bya bindi by'igihe kirekire bayacaniriye. Hari nkaho bo wenda bayamena cyangwa se bagomba bo baravuze ati wenda tuyatekamo kabiri bitewe n'inyenyeri urugero wenda hoteli uko ingana na hoteli uko ingana wenda ugasanga ntuzi uguze ayo yatetswe kangahe nawe ukagenda ugayashyiramo nabi ibindi ugasanga rero izo ntuza zishobora no kugira uruhare mu gutera amakanseri. Inama watanga rero nuko aya mavuta y'amasukano abantu bareka kuyagura kuko baba batazi inshuro yakoreshejwe aho bishoboka rwose byaba byiza kurutaho. Hanyuma bateka ibiryo bagakora ikintu bita kurunga. Kurunga no kuvuga ngo agateka bya bindi twavuze by'ikinyafurika byo gufata agasafuriya ugashyiramo amavuta ku ruhande n'igitunguru warangiza ukamena mu mvange yawe ku ruhande iyo ni style imwe yo gukaranga. Ariko hari n'abandi mu gihe ibiryo biri ya mvange cyangwa bya biryo biri ku ziko agafata amavuta mabisi agasa n'unyanyagizaho ku buryo abirana n'ibiryaga agashyana n'ibiryo. Ubwo buryo bwo ingaruka bufite n'ubuhe ibyiza byabyo ni ibihe twatandukanya n'ibya byo gukaranga twarimo tuvuga. Hari ibyo bya mbere wabona nawe ari byo ukoresha ndabizi ibyo bya mbere urumva hazabaho
ntuza nini yo gutuma ya mavuta ashobora kuzana umwotsi. Icya kabiri gushiririza cyane igitunguru, bakaranga ku ruhande, nacyo ugasanga za ntungamubiri zose washakagamo n'iki nta kintu gisigayemo. Ubundi ibintu byose twagakwiye ntibishye cyane, kuriya biba umukara nka za nyama za burushete zabaye umukara, turiya tuntu tuba dufite ibyo twita carcinogenic effect, ibintu bishobora gutera kanseri. Kandi abantu baraduhekenya bananezerewe baseka bishimye batazi icyo bari, kuriya bihindura ibara, ni nk'ifiriti yashiririye, haba hari ibintu byinshi, reaction chimique zagiye ziba kugeza aho ikintu gihindura ibara. Rero ntago si byiza, ariko inshuro umuntu abikoraho, hari uteka ayo mavuta nka rimwe muri ntuza. Hari n'ubushakashatsi mu Rwanda bwerekanye ko abanyarwanda muri rusange, uretse umuntu ku giti cye, muri rusange barya amavuta makeya. Ubwo dushyizemo abo mu cyaro, agaheruka kantu gatonya gakeya yakoze, kandi ari indyo y'abantu 6 barindwi. Ubushakashatsi bwerekanye ko rero hari abanyarwanda benshi barya amavuta make, ariko abenshi zabo kuri sinayi simbizi, sinegereza baratubwira niba muri abo benshi barimo kiriya kintu cyo kurunga se nibyo byiza kuri abantu. Byibura kuriya byaba ari sawa, kuko ya mavuta ntabwo azagera kuri ya degre, kuko ibibira by'amanuza kenshi ntibirenga za degre 100 gutyo, ariko amavuta ashobora kugera no kuri 200 degre Celsius zayo. Hari nk'ayo usanga wenda kandi meza bavuga ngo atangira kwicagagura kuri degre 180. Hari amavuta ari hejuru ushobora kubisoma, aho inyuma biba biriho, babyita smoking point. Urumva smoke nyine, umwotsi. Yego, twari ku kintu kijyanye no gukoresha amavuta gukaranga, ngira ngo mu buryo bukwiriye. Ya mavuta ariko noneho twayazanye, ariko twarimo tuyavuga ku bijyanye na rwa ruhu. Noneho uru ruhu iyo umuntu amaze kugira umugisha w'uko byabihera bikira, yasigara ibintu by'ibibara maso, aho byabihera nyine byari biri, hagasigara utuntu tw'utudomo tw'umukara n'ibibara, rimwe aba ari umukara, hari nka shokora, ukuntu bigize bityo. Ibi bibara byo bishobora gushira, cyangwa uba ugomba kubana nabyo ukavuga uti nkizi icya mbere ariko icya kabiri cyo ndabana nacyo? Oya, amabara uzarebe nawe yigize inkovu igera igashira, iyo atari za nkovu zibyimba cyangwa inkovu zatewe n'ikintu gikomeye. Ubundi nuko nyine dushaka ngo uyu munsi nakize, ejo birare byavuyeho, ariko ni urugendo. Umubiri Imana izi ubwenge yawukoze mu buryo bwiza nyine, buri kintu cyose hari ikigishinzwe, hamwe no gukuraho amabara. Rero nabyo ni process, ni urugendo. Ugasanga umuntu yari afite ariko agenda agira, ariko tutibagiwe abantu bakoresha nyine produit zo kwisiga, usanga nazo zishobora gutera ibibazo. Yashaka gukuraho amabara, ariko ugasanga noneho bimuteye ikibazo, wajya akuraho ntuza iri bara ry'umukara karemano yari yisanganiwe, agakuraho protection y'uruhu, yego y'izuba, bigatuma noneho akantu kose kamugezeho kazamutera ibibazo, kandi gukira bibi ikibazo. Umubu n'umurya ugahita ubona habaye umutuku ahantu hose, kuko hari dukushe twagiye tuvanweho n'ayo maproduit. Rero ibyiza umuntu yabanza kugerageza kwivura mu buryo buri naturere, bw'umwimerere, nyuma akabona yabona bigenze sawa. ngira ngo tuzatwemerera ubutaha tuvuge ku ngaruka z'aya mavuta yo kwitukuza abantu bisiga. Uzatubwira niba nawe warigeze kuyageragezaho cyangwa no kujya gusoma. Tugana ku musozo, uru ruhu umuntu warwaye udukurikiye, warwaye ibi biheri ubifite, yabwirwa n'iki ko ari bukizwe n'amavuta yaguze yo kwisiga, cyangwa ari bukizwe n'ibi biribwa watubwiye? Icyambere ibi biribwa n'ubundi ni imirire isanzwe,
nakuremo ibinyamasukari ushobora kuvuga ati icyankiza mbere ni iki akaba ari cyo akoresha. cyamukiza mbere rero twebwe imirire irakosora kandi ariko igakosora buke buke ariko igatanga resulta zihoraho. Yego. Nicyo cyiza cyayo nyikundira. Ni n'urugendo kandi niba uri ugabanyije ibinyamasukari bizanakurinda n'izindi ndwara. Si uruhu gusa ruzagirirwa akamaro, bizakurinda na za ndwara zindi z'umutima n'ibintu byose za diyabete, bikurinde n'umubyibuho ukabije. Nugabanyamo ibiro nabwo still uzagira uruhu rwiza ariko bikugirire n'akamaro mu mubiri wawe. Nurya izo mboga bizakurinda constipation, bikurinde kugira ibiro byinshi, bikukurira imyanda mu mubiri. Urumva ko byose bizafatanyiriza hamwe kugira icyanyuma. Ahubwo tutavuze amazi, yego, kunywa amazi ahagije bizatuma uruhu rwawe rudakanyarara, bitume amaso uzi ko hari abantu barwara amaso kubera amazi make mu mubiri. Uku kuntu amaso nyine abamo amarira, buriya amarira ahoramo nyine. Hari urugero rw'amazi ruba agomba guhoramo, uburyo uriya mubumbe w'ijisho ubunyereramo uzenguruka ukatamo. Yego. Bizagufasha. Amazi nayo ni kimwe mu bintu tugomba gushyiramo ku bantu bashaka kugira uruhu rwiza. Ukanywa amazi ahagije, kuyanywa. Yego. Ukanywa amazi ahagije kandi ukayanywa mu buryo buhoraho. Aya mazi yo kunywa ni yandi y'akazuyaze, nakonje, nashyushye, nabijije, nameza. Amazi meza nyine, amazi ayo ariyo yose nyine, wayanywa ashyushye, wayanywa akonje, wayanywa gusa ukanywa amazi mu mibereho yawe ya buri munsi. Nabyo bizagufasha. Hari abantu bavuga ko abantu baturiye ibiyaga, inyanja, ibiyaga cyangwa za Kivu nka hano mu Rwanda, ariya mazi kubera umunyu uba urimo, iyo uyiyuhagira cyane ngo ibyo bihe bishobora gushira. Nta makuru menshi mbifiteho, ariko ndabizi ko hari amashyuza, narabyumvise bitewe n'imyunyungugu buriya ibirimo. Wasanga n'izi za zinc turi kuvuga ziba zirimo muri ayo mazi. Gusa nanone hari abanywa menshi, nanone ugasanga byaje ku menyo kubera ntuzi imyunyungugu nyine ibirimo. Buriya amazi kandi nanone aratandukanye bitewe, wasanga ya Rubavu abatandukanye n'aya Kibuye. Yego. Niyo mpamvu nta makuru menshi, ariko nywa amazi meza. Nywa amazi meza hagati mu munsi ugenda unywa hose, ngombwa ngo yanywere rimwe. Nywaho buke bukeya umunsi wose. Yego. Hari umutekereza ngo ni litiro ebyiri agahita afata icupa kumva ahita ari ayanjye ndayarangije. Rimwe rimwe. Reka dusoze. Hanyuma hano se mufite icyo mwafashisha umuntu dukurikiye ibiheri rwose bimumereye nabi, byanze ku buryo yaza ukagira icyo umufashisha muri iri duka rikaze turi kubona? Harimo bimwe bishobora kumufasha, harimo nk'izo nzuzi. Iyo fu y'inzuzi. Ifu y'inzuzi. Hari turmeric. Turmeric nayo ishobora gufasha mu by'uruhu, ariko byatewe n'ikibazo uruhu rufite. Hari ibintu byinshi bishobora gufasha umuntu, ariko nyine urumva ibibazo by'abantu bafite uruhu biratandukana. Yego. Niyo mpamvu niyo babarangira imiti itandukanye. N'ibiribwa rero hari iby'umwe aba ashobora kwibandaho, undi akaba yabikoresha wenda ntibigire. Hari ibumba ry'umweru rishobora naryo gufasha uruhu, nayo buriya aratandukana. Iry'umweru rishobora gufasha uruhu, kabaho n'iry'icyatsi, abaho n'iry'umutuku. Rero bitewe n'ikibazo, hamwe n'abafite umubyibuho ukabije bafite n'ibyo ngibyo, ukabafasha kugabanya ibiro, cyangwa se abafite diyabete, gutuma ya sukari yabo iba ku murongo, nabyo bishobora gutuma n'ibiheri bigenda. Buriya riba ari uruhuririkane rw'ibintu byinshi, bisaba nyine kubigenzura neza, ukareba ko ikibitera
gutyo na gutyo. Ariko iyo binaniranye ni byiza gusanga umuganga w'uruhu wabyigiye. Si byiza kwivura gutyo gusa rwose, bishobora kugutera ibindi bibazo, cyangwa kwisiga ngo bandangiye ibi. Ahubwo icyo ngicyo bahita hashobora gutegereza ngo ibyo biribwa utubwiye bisimbura amavuta asimbura ibiribwa, ni ikihe kiza mbere nk'umuntu ufite ubushobozi bwo kubigira byombi? Yahera ku kihe agaheruka ikihe? Yabikoresha byombi, yabikoresha kimwe, yabigenza ate? Imirire rero twabonye ko ihora iri sawa ibihe byose. Imirire ihora iri sawa rwose, nta muntu uzica, nta kubigerageza, nta ntuziri negatifu uzagiramo. Ni byiza rero wabikora, ariko ibyiza wabanza kwivura mu buryo nyine bwiza buri gakondo Imana yadushyiriyeho bw'imirire. Ukagerageza imirire, ukagerageza kunywa amazi, ugabanya ibiro. Uretse n'uruhu nk'uko nabivuze, bizakugirira akamaro no mu tundi tuntu twinshi tugendanye n'umubiri wawe. Reka dusoze dusubike n'ubundi tuzahora dusubikiye ahangaha. Arashobora kubaza ati ngiye ikibazo cyanjye Dominique ntiyakimbarije ariko ndashaka kukikwibariza, yabigenza ate, yakubona gute rero? Hanyuma dusoze. Yatwandikira cyangwa akaduhamagara kuri 0788 94 94 04 74 88 94 04 74. Ikindi, abantu bari hanze batari mu Rwanda nabo turabafasha. Abari muri Kigali ni byiza cyane kuhagera, tukagupima, tukakwereka urahangaha ikibazo cyawe, nyine muganga wakuvuye biri murebana nka gutya, birushaho koroha. Ariko n'abadahari si ngombwa rwose ngo igihe uzazira mu Rwanda, kuko ikoranabuhanga ryarabyoroheje. Mushobora kuvugana kuri video call, ukamugira inama, kandi rwose tubona n'ubundi bitanga umusaruro nk'uwahageze. Turagushimiye cyane. Asante. Abakristo turabonga Imana iguhe umugisha. Amen. Reka dusoze dusenga kugira ngo aba bantu iyi myumvire yo kumva ko umubiri nyine uzabora batagomba kuwitaho igenda igabanuka, bumve ko twarawuhawe ariko tugomba no kuwitaho kuko niho umwuka utuye. Hanyuma dusoze mu isengesho, dusoze n'ikaze. Turagushimiye Imana, tugushimiye ko wabanye natwe, tugushimiye byinshi tuvuze ahangaha. Turakwinginze kugira ngo uzabiherekereshe umwuka wawe. Hari byinshi tutavuze ariko wowe ushoboye Mwami. Hari benshi barwaye izindi ndwara twebwe tudafiteho ububasha, ariko wowe nk'Imana ushobora kubakiza, ndetse ugakoresha n'abantu waremye mu kubagira inama, mu kubavura. Mwami, abantu bawe bakagira ubuzima bwiza, bakabasha gutunga umwuka muzima uri mu mubiri muzima. Data, turakwinginze kugira ngo ugume kubana natwe, ndetse nabo twese tugume kurindwa mu izina rya Yesu Kristo. Amen.